Yesu ngo barangije barayikurikira ariko umwami bariho ngo bageze bagiye guca kwa Herode inyenyeri irihisha Imana irayihisha kubera ko Herode nta cyiza yashakiraga Yesu kimwe nuko abakwanga n'abarozi n'abagome ntari kuntu bafashobora kwita ku nyenyeri yawe ahubwo bakubatereka tuyiboneho ko kana kazabo yumwe ko twabibonye none ngo bagenda baramuramya uko badusome umukozi w'Imana bahageze bati turashaka kubona umwami twonyenyere ngo arangije ngo bashaka mu bitabo by'abahanga n'abandi bose ngo basanga azavukira i Betelehemu ngira ngo mbwire umukozi w'Imana witwa Emmanuel uri twicaranya ngo Emmanuel twicaranya no mugira ikintu kimwe uwitwa Bowazi yaratuye i Betelehemu na Yesu yaratuye i Betelehemu kandi Bowazi niwe banye na Rusi kandi babyara umwana witwa Bowazi Bowazi abyara Yesaya abyara Dawidi urankurikira neza urafite nakubwiye ikintu cya mbere ahantu haravuga ngo if anybody touches the star of someone he touched the life of such person agiye kurangura reka tuzamura ibiciro agiye gucuruza reka arangure neza tuzamura ibiciro agiye baguhondera aho ngaho ikindi inyenyeri aribwo buzima bw'umuntu bashobora kubu switching off bagafunga burundu ntizongere kwaka n'inyenyeri barayihamba reka Yosefu nguri akarosa araje tumwice tureke kujya vuze bizasohora bageze gutari bubyibuka ntibamushyize mu mwobo bikanga bakamuhamba bikanga kugira ngo bice ihene bagafata ihene bagatamba igitambo kibi cy'ihene ngo kugira ngo bereke se ko yapfuye ngo isabonye ikanzu ngo nta gushidikanya umwana wanjye yarapfuye nzapfa nkimwibuka yaribwe yaratwawe se yarajyanye ku yindi icyembere kituma ubwo nibaza ngo icyambere gituma igenda niki cyambere nuko baza amateka yawe tariki wavutseho n'umunsi wavutseho n'ibyo ukora naho werekera ariyo mpamvu twatangiye ibiganiro bibanza ngo ntugatindene n'umuntu umuhigiye kuko iyi nyenyeri ya Samusoni ataza kwishyira mu biganza bya Delila ntabwo bari kumwogosha umusatsi yari no gupfa ariko uko yafashe inyenyeri ayijugunyira abantu kuko yari ari wenyine ariko wemera ko ngo yahamagaye abandi baramwogosha Oh yes kabashimira mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo ko tubanana ku umwe bw'abera ministries Imana y'amahoro ibaho umugisha kandi bishimiriwe ko mu gihugu cy'Iteka Imana yanyu bahansuje abantu bari burengerazuba burasirazuba amajyepfo n'amajyaruguru umujyi wa Kigali n'agatatu y'abadiaspora suje abantu bakoze subscribe Imana y'amahoro ibaho umugisha kandi bishimire suhuje abantu bajya bakora comment nziza cyane kuri buri kiganiro kandi suje abantu bajya barangiza batangira ikiganiro kanakisoza Imana y'amahoro ibaho umugisha kandi bishimire kandi nukuri babone ku mugabane w'ibyiza byo mu ijuru Imana y'amahoro barebe neza Imana y'amahoro bishimire Imana y'amahoro ibaho umugisha Imana y'amahoro yagura imbago zanyu Imana y'amahoro ibanezeze kandi nimuzabure ku mugabane w'ibyiza by'Yerusalemu yo mu ijuru nukuri turabakunda kandi twifuza yuko mwagubwa neza kandi mukabona umugisha kandi mukanezerwa mukiri mwisi mukabona ibyiza kandi mwazanagira no muri Yerusalemu mukazakirwa n'Imana umunezero waheraho mu ijuru mushuma mwaramutse neza waramutse amahoro y'Imana bane nawe yego namwe nabashyigikire muri byose amen umeze neza ya ndashima Imana pe umutima wanjye uguwe neza nuko n'igisoma utuntu twinshi warumpamagahemo ariko it's okay muri Yesu ntabwo yahamagara abakomeye gukomeza abo yahamagaye amushobo ko muririmbyi yaririmbye ngo ntiyahamagara abakomeye ahubwo ikomeza abo yahamagaye wow umeze neza ndaho ndashima Imana iyi weekend watangiye hari ikintu kigeze kikunezeza amushobo ngewe karongo menera ibanga ariko ntumene ryabanga ryane twabuzanye wakada ntabwo menera ibanga rikomeye ngewe mu gitondo mbyutse nkayura amenyo nta iminwa ntihengame ajya kuri ntawe utumundi kwa sogumwe nkumva ibintu biragenda neza arambura amaguru nkumva ntahezeyo
mpita mvuga nti uyu ni umunsi w'umugisha ku buzima bwanjye. Yes. Iki kintu cyakubabaje? Ikintu cyambabaje nuko ibyo nateza gukora byose ntabikoze. Uyu munsi ni mugoroba musaba akantu wadushyira kuri Zoom mukaza kudusengera. Ikibazo nagize cyane ntabwo kirakemuka. Ariko hari nabonye abantu 30 ubemerewe neza cyane kandi bikagenda neza. Ndabyemerewe ko twari turi ahantu hari internet yoroshye kandi igenda na ese twayikoze, ariko ndaza kureba ukuntu dukora ibindi bintu biremereye. Buriya bisa rero ku cyumweru tuje abantu batarajya gusenga ariko bakavuga bati uyu munsi turakurikirana ubumwe bwa Ministries. Bakanura kumvisa. Suramo numve ntitujya gusenga uyu munsi nubwo ari ku cyumweru, ahubwo turi buze gukurikirana ikiganiro cy'ubumwe bwa Ministries. Niyo mpamvu uyu munsi rero nabazanye akantu keza ndi buze kukubaza nubwo uri gutegura umunsi ntabyo gutegura mushumba. Kubaza akabazo kamwe koroshye ubundi twita twigira kwisengera turava gusenga. Nimubwo nashaka yuko ureba abantu bakeneye. Urumva abantu bose barakeneye, ariko hari no mu bitaro harimo abarwayi b'imbere. Ntabwo muzi ko ari abarwayi b'imbere ariko nk'abantu 30 uhesha umugisha. Nta kibazo tugenda. Wadutambire niba nta bantu ufite bo gushimira. Reka mbere na mbere ndashimira Imana ishobora byose. Ndashimira abantu bose bafashije umurimo w'Imana muri kino cyumweru. Yego ni ikintu no kurangira. Ndashimira madamu wanjye, ndashimira umuganga wamvuriye umwana, ndashimira n'umuntu umwe muri Amerika wafashije kugera ku cyo nifuza kugeraho mu biciriritse. Imana imuhe umugisha, abantu bagira umutima w'urukundo. Ndashimira undi muntu uri mu Bubiligi, uri mu Bafarama ahantu aherereye nawe ariyumva, wagize uruhare mu gutanga irya fagitire cyangwa mu bindi bintu bitandukanye byinshi mu buryo bunyuranye. Mbega abantu bakora support y'umuntu kubera kumukunda. Ndashimira umuvandimwe uri mu Bwongereza, ntabwo ndi bumuvuge mu izina, wambwiye ko adukunda twese hamwe, akunda umwe bw'abera. Ndashimira abantu bose basharinga kino kiganiro, harimo umuhungu witwa Filipo, ni umugabo uri muri Mozambique. Ndashimira mwe mwese mugira uruhare mu gutuma ubumwe bw'abera bubaho, kuko twe ntabwo tubeshwa amafaranga duhembwa na YouTube nta nahari. Twabona bazarebe views tugira, ariko geze irandyohera burya. Ariko abantu bakurikirana ikiganiro nibo banezeza baraboho. Rakoze rero uyu munsi rero rwose Imana ndabashimira bose. Rekana n'abasengere nsaba ko tukora kino kiganiro vuba vuba, ko dushobora tujya gusenga. Ndashaka ko ngiye wende bafite igiterano mu saa 10 kanyumba kuyobora. None ubwo iyo ako kantu nagusabye wakemeye cyangwa ntabwo wakemeye? Kariya ikiganiro nigisohoka barumva ko hari ikintu nagusabye n'imbara cy'abantu 30 byibuze 30, kandi hari akantu twagerageje ku munsi wo kwa kane. Niba ukibuka ndakibona gasa nkaho kakwemeye, kandi n'abantu badukurikirana bazi uko twakagerageje, kandi banacyumvishe kino kiganiro ndagazi n'abantu. Ubwo nyine samuhawe reka ubwo nyine samuhawe reka ndebe. Urumva buragiye mu gihe cy'amashyushyu yacu cyarambabaje. Nemerera abantu zumu ntiyankundira, ufite akone hari indi byansabaga internet iri furi imeze neza, so bituma bidakunda nyine n'ibindi mpamvu ndende. Ariko reka mvuge ngo bikunze byaba, bidakunze bakumva ko bitakunze. Ariko icyo nemera cyo nuko bidashobora kugera ku wa gatatu cyangwa ku wa gatanu tutarakora iki gikorwa mu buryo bugaragara kandi buhoraho. Akana niyo nzakubwira ko muzagira yenda byibuze kugira ngo imitima y'abantu, kuko ndumva ubumwe bw'abera hari impano nshaka kuzatanga, hari umusanzu nshaka kuzatanga mu gihe gifite ibiganza byanditse ngo ubumwe bw'abera Ministries. Reka mvuge ngo
reka tugerageze turaza kureba kandi ibyiza byose Imana yakira mu buryo ngufashwe ntajya tubuza kubikora. Imana ibahumuje. Turagushimye Imana yacu ko dukunda kandi ko tunezererwa. Ndi kumwe n'umugaragu wawe tugiye kuganira mwami uyu munsi ni ku cyumweru kandi amasaha yacu ngo tuyabyaze umusaruro kubera ko hari matano ndagiye gukorwa mu bana natwe muri byo tanga uburyo tanga ubushobozi kandi data uduhe gusobanukirwa no gusobanura uri umwami wacu bwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen. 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 Musho murakoze cyane. Tumaze iminsi tuganira uburyo urugendo rw'umukristo twirefera ku bana ba Isirayeli ko ari 12. Jo nabonye comment nziza cyane. Hari abantu batari basobanukiwe burya imiryango ko twumva twese turabyaro rwa Isirayeli ariko nitwikureho imivumo yavuye amagambo ni imivumo burahe nayo ni imivumo cyangwa se karande zatuye ku bana ba Isirayeli. Hari ibyo nyine tutikuraho ingaruka bene Isirayeli bagize ugasanga tuzibamo buri munsi ariko ntitukeke kubera ko twitira abana ba Isirayeli. Reka ibyo nari kubitindaho cyane ahubwo uyu munsi ndashaka kumenya musho umukristo ageze muri gakondo ye. Ndakumva uyu munsi nanze yo kutegura ugendimo ndakumva koroshye cyane ni kubyumva ngaho kabaze nkasubiza ngewe ndakumva tugiye kuganiraho mu minota mike twigendera kwisengera. uyu wo mu bumwe bw'abera ministries ageze muri Kanani ye. Ese ni gute yibwe inyenyeri ye? Ni gute yayigarura n'ibishu ni gukundira unatubwire uyu muntu bibye yayibwa nande yayigarurirwa ukumva biroroshye rero biroroshye cyane kare ndakwiza. Iri ni isomo riremereye ku buryo abakwikimwe bw'abera agomba kwitonda nubwo nta biteguye ariko nagira ngo dusomere Matayo ibice 2 Matayo ibice 2 ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Ari iyo pronunciation urayumva bomba ngo ni ibice 2 ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Matayo ibice 2 yego ibice 2 umwami w'abayuda nibyo bavutse ari hehe? Kansome cyane hari gihe baba batari kunyumva. Umwami w'abayuda wavutse ari hehe ko twabonye inyenyeri ye turi burasirazuba none tukaba tuje kumuramya. Ko nakabazo gahari ahubwo harimo twatuzo ngaho komeza n'umurongo wo hasi ko umurongo wo hasi. Umwami Herode abyumvise ahagarika umutima n'abi Yerusalemu bose komeze ateranya abatambyi bakuru n'abanditsi bo muri ubwo bwoko ababaza aho Kristo azavukira aho ariho. Bati ni Betelehemu mu gihugu cy'Yudaya. Yego niko byanditswe n'umuhanuzi ngo nawe Betelehemu hameze akibintwaye nawe Betelehemu ho mu gihugu cya Yuda ni ukuri komeza ni ukuri uri mutoya mu midugudu ikomeye ya Yuda kuko muri wowe ariho hazaturuka umutware uzaragira ubwoko bwanjye bwa Isirayeli. Akomeza se komeza gato akajambo nuko Herode ahamagara abanyabwenge rwihishwa aho nashaka basobanuza neza igihe baboneye ya nyenyeri. Yego ayiwe abatuma Betelehemu ati nimugende musobanuze neza iby'umwana. Akiri umwana ni murangiza komeza akiri umwana se nihute twajwemo tukiri bato. Oya reka se ugiye kumva ibisibombe ni mumubona muze mumbwire nanjye ngi kumuramya gutya batuzo ariko komeza hasi. Bamaze kumva umwami baragenda babanyabwenge bumvisha umwami baragenda di kandi ya nyenyeri babonye bakiri burasirazuba ibajya imbere
irinda igera aho uwo mwana ari irahagarara aho. Komeza. Inyenyeri Komeza. babonye iyo nyenyeri baranezererwa cyane. Bageze mu nzu basangamo umwana hamwe na nyina Mariya, barapfukama baramuramya, maze bahambura imitwaro yabo, bamutura amaturo y'izahabu n'icyome n'ishangi. Twageze se muri Noheri utariko twagejeje muri Noheri. Baburizwa n'Imana mu nzozi gusubira kwa Herode, banyura iyindi nzira basubira iwabo. Komeza ariko. Yosefu ahungira muri Egiputa. Komeza ariko. Umurongo wa 13. Bamaze kugenda, marayika w'umwami Imana araza abonekera Yosefu mu nzozi ati, byuka ujyane umwana na nyina uhungire muri Egiputa, ugumeyo ugeze aho anzakubwirira, kuko Herode agenza umwana ngo amwice. Koco komeze se mushumu bitwaye iki? Nawe ahera ko arabyuka ajyana umwana na nyina nijoro ajya muri Egiputa. Agumayo ageze ubwo Herode amaze gutanga cyangwa se amaze gupfa, ngo ibyo umwami Imana yavugiye mu kanwa k'umuhanuzi bisohore, ngo nahamagaye umwana wanjye ngo ave muri Egiputa. Umeze Herode abonye ko yatengushywe na ba banyabwenge, ararakara cyane, aratuma ngo bice abana b'abahungu bose b'i Betelehemu no mu misozi yose iri bugufi bwaho, bamaze imyaka 2 n'abatarayimara, nk'uko yagereranije igihe yasobanuriwe n'abanyabwenge. Nushaka urekera, ariko hari ahandi ngo nukemwa ngo ngwino ko Herode yapfuye amukora mu Egiputa. Reka twebwe ngo tubagarukira aho ngaho. Ni inkuru ziryoshye ariko urazumvise. 19. Herode amaze gupfa, marayika w'umwami Imana araza abonekera Yosefu mu nzozi ari muri Egiputa. 20. Byuka usubize umwana na nyina mu gihugu cya Isiraheli. Haleluya, kuko abashakaga kumwica bapfuye. Koco mbegiye mushumu mbese biramaze. Imana iguhe umugisha. Tugiye kuvuga cyo twita inyenyeri. First of all, ni gute umuntu yibwa inyenyeri? Ndabikubwira humura. Hano baravuga ngo Matthew chapter 2 verses 2, where the born king of the Jews, for we saw last time the earth and we come to worship him. Twabonye inyenyeri. Ubundi inyenyeri ni ubuzima bw'umuntu. Inyenyeri ni amasezerano. Inyenyeri ihagararira ubuzima bwa buri muntu wese. Ndashaka kuvuga icyongereza ku Gifaransa. Star is the representative life of everyone. If anybody touches the star of someone, he touched his life of such a person. Our God is merciful. He can perfect our star, and add good things to be, but which the person will like cage your star or change for bad. It is 10 things that enemy can to do people's star once they know how we are going to become great in your future. Nukuvuga ngo inyenyeri ihagarariye ubuzima bw'umuntu, kandi buri muntu wese afite iyo nyenyeri. Umuntu aramutse agukozeho cyakoze ku nyenyeri yawe, abakoze ku buzima bwawe, abahagaritse ubuzima bwawe, abahagaritse icyerekezo cyawe. Gusa Imana ni inyembabazi kuko ibasha kurinda inyenyeri kugira ngo ikiba twifuriza Imana ikibyaze mu icyiza.
so rero iyo abantu baba bashaka ahantu bafungira ya nyenyeri cyangwa se kuyihindura kimwe cyane ko abanze banayikoresha kugira ngo bashe gushyira hasi no kurangiza ndetse no kwangiza hazaza hawe mu buryo buri prophetique inyenyeri nahubwiye ngo star is the representative of life of everyone. If anybody touches the star of someone's, he touched his life of such a person. Nukuvuga ngo iyo tureba iki twita imbaraga z'inyenyeri abanyabwenge ntaribuze kuvuga amazina ku mwanya nawe ufite cyane ariko arimo witwa Mathias babonye inyenyeri basanga ntisanzwe bari bazi ibintu by'ikirere basanga ni ibintu bidasanzwe basanga ni ibintu badasobanukiye ko babona ngo hari kidasanzwe cyabayeho. Urumva deje iyo nyenyeri yerekanye Yesu ngo barangije barayikurikira ariko ni umwami bano ngo bageze bagiye guca kwa Herode inyenyeri irihisha Imana irayihisha kubera ko Herode nta kizashakiraga Yesu kimwe nuko abakwanga n'abarozi n'abagome ntare kuntu bafitashobora kwita ku nyenyeri yawe ahubwo bakubatereka tuyiboneho ko kana kazabo yumwe ko twabibonye. Donjero ngo bagenda baramuranya uko badusoma umukozi w'Imana bahageze bati turashaka kubona umwami twonyenyere ngo arangije ngo bashaka mu bitabo by'abahanga n'abandi bose ngo basanga azavukira i Betlehemu. Ngira ngo mbwire umukozi w'Imana witwa Emmanuel uri twiciranya ngo Emmanuel twiciranya no mugira ikintu kimwe uwitwa Boazi yaratuye i Betlehemu na Yesu yaratuye i Betlehemu kandi Boazi niwe banye na Rusi kandi babyara umwana witwa Boazi. Boazi abyara Yesaya abyara Dawidi. Urankurikira neza bivuze ngo ahantu Yesu yarari muri ubwo buhera aho ngaho no umusozi bita ngo ni Bet Shawuri uri burengerazuba bwa Beteli. Nge narahagaze ndabizi hanga abashumba baragiriraga niho yabanye Rusi na Boazi niho Imana niho bahamagaye Dawidi aragiriye intama no umusozi ufite amateka agera kuri 3 bawita umusozi bashumba bagoroberezaho kugira ngo boneshe oya nuko abashumba ariho babaga bariho n'umusozi w'abashumba n'umusozi n'umusozi w'imigati n'umusozi w'amaraso kuko abaromani barahaguye mu buryo bukomeye. So rero aho ngaho mu kirugu Yesu yarari ni naho Boazi yabanaga na Rusi ni naho bahamagariye Dawidi yaraherereye. Numva inyenyeri babibonye ikintu kirimo gikomeye nshaka kubwira undebe ibirimo ko ushaka kubireke ni ijambo yakuraza umubazo mu kibazo ngo ako kanya ngo amenye hazavuka ngo abashyira ku ruhande abashyize ku ruhande abaromani benshi umusozi w'imigati bashumba bagoroberezaho. Rero ahantu ngo bagisohoka kwa Herode ijambo natingiye kubwira ni rimwe ngo yashize abanyabwenge ku ruhande arabongorera ngo nimubona mujye kumuramya nanjye nze murebe. Kumbi yagira ngo Herode akurikira inyenyeri imugezaho Yesu ari narangiza amwice. Iyo babonye inyenyeri ye barakwica kuko babazi icyo uzaba cyo nabwiye cyagiye. Once they know that you are going to become great in the future. So iyo bamaze kubona ko hari icyo uzaba cyo hari uzaba mu gihe kizaza uzaba pastor mwiza umuhanuzi mwiza umugabo mwiza umukozi w'Imana mwiza ufite imbaraga z'Imana wa muntu uzakorera Imana uzaba ukomeye bakamenya inyenyeri yawe bakwica bakayoborizamo. Wibuke ko twabisobanuye bushize Satani abwira witwa Farawo yuko hagiye kuvuka umwana kandi mu bahungu bazavuka ashobora kuzavamo umuntu ukomeye. Nibwo yavuze ngo abakobwa mureke babeho abahungu mu banyongera amatako y'abanyina kubera ko hagomba kuvamo umunsi uzahagurutsa ubwoko bw'Imana. So ngo twasomye hano ko inyenyeri ihagararira umuntu mu buzima bwiwe. Iyo rero bamaze kuyikoraho babimenye ku muntu babakoze nko ku buzima bwe no kumuhindura amateka yewe. Gusa Imana ni inyembaraga kandi Imana niyo kwizerwa ikomeza kurinda inyenyeri yacu no kudukorera ibyiza kugira ngo abantu babi bataza kwegera cyangwa bakayifungira ahantu ugasanga duhuye n'ibibazo bagafunga amahirwe yawe. Ibi ni ibintu bigaragara mu buryo bwo kubohoka. Hari uburyo ki dushobora kureba. Icyambere inyenyeri bashobora kuyihindura bagahindura ubuzima bwawe pe kuko bamenye itariki yavukiyeho bamenye icyo ugiye gukora bakuze ibintu by'imbaraga.
icya kabiri umucyo w'inyenyeri yawe barawutwikira bakawutwikira pe bagatwikira inyenyeri yawe muri make bagatwikira ubuzima bwawe umukobwa mwiza w'ikizungerezi umugabo kuvuka mu muryango mwiza ariko bagatwikira ubwiza bwo kuzashyirwa mu mago ugasanga abantu barakubona bakushyira mu mugongo gutware barakubona nk'umukobwa wabindaya gusa nta kindi inyenyeri bakayizimya ukabura umusore mwiza ufite imbaraga ariko bakagira ikintu batwikirije inyenyeri ku buryo nta gishobora kugeraho mu buzima kuko barayitwikiriye ndimo ndavuga ibintu bikomeye ariko uzi kuba warize neza warize ariko ko satani yatwikira inyenyeri n'abarozi bagatwikira inyenyeri barangiza ntubona akazi kandi abo wigije mu ishuri ngo bakorana akazi uzi kujyaho abandi babona ntugire ikintu ubona kuko inyenyeri yatwikiriwe icya kabiri inyenyeri barayiba bakaratransfera ubuzima cyane inyenyeri yari kuza kwa runaka ikajya kwa runaka ukuvuga ngo ngo waruzi neza ko ngo bari bambwe ko aryo uzafata misiyo ngo misiyo ikajyamo undi mu rukimbo cyanjye nigeze no kubyumva bakagutuma n'ibyangombwa byose bikarangira ugasanga ngo ntukigiye ngo twashyize mu ndi nzi ushoka nguhe ubwo buhamya mwegeye ndika nihuze n'utiza ntabwo biri gukundira kambwira akantu kigeze kuba ngewe ari uvuze ibintu yenda abantu bakagira ngo nyine ni bya bintu mu bivugira ariko nzi umuntu washatse passport ibintu byose biba trebye ku munsi yiteguye ku munsi wo kugenda bacomeka mu ndi muntu hagenda undi muntu bamushakiye passport mu cyumweru kimwe ahitana nagenda kandi undi we yari yaramaze amezi 3 kandi bamubwira ngo gahunda iracyahari unuvuga ngo yamenye ibintu ko uwo muntu yagiye bwo yanamenye yanagiye banamugenda ngo none se ngo mabusha ngo numvishe ngo wagiye ngo bimeze bite ngo ihangane ngo uzajye ngo uzasigare handi ku rugo rw'iwanyu ngo nasanze ngo ntuza ngo urabona ngo urakuze ngo kandi ngo twagombye kukujyana ngo ariko ngo kubera kukuze ngo twasanze ngo wazavunika cyane arumva ari cyo inyenyeri iribwa ariko nta makuru afite nakubwiye ikintu cya mbere ahantu haravuga ngo if anybody touches the star of someone he touched the life of such person iyo yagize ukora ku nyenyeri yawe akuba akoze ku buzima bwawe icya mbere hano nakubwiye ngo inyenyeri bashobora kuyihindura icyo bita guhindurira ubuzima wari ugiye kurongorwa n'umusore mwiza muzabana bakuzanira ibandi ry'umusore wari ugiye kurongora umukobwa mwiza kubona bakuteje urugo rwawe rwiza bagupfunyikiye iki erega buriya bapfunyikiye amazi icya kabiri inyenyeri y'umuntu barayizimya bakayitwikira akenshi bakayisinziriza ku buryo abantu barakuzeho ubwenge ubwiza ugasanga buri gihe abantu bakwibuka ari uko icyo bagushakiraga cyarangiye ngo kandi ngo twose twashizemo umwana se ngo ariko kuki tutashizemo wa muhungu kwa runaka di bayitwaye iratwikiriye abantu bakwibuka inyenyeri z'abantu ubundi iki kiganiro kizamara 1 week nukuri Imana iguhe umugisha niba kizamara 1 week tukiganira ko nzavuga ibintu biremereye noneho rega bihambiriye ku muvumo niki urumva inyenyeri bakayitwikira ariko kana ngura cyabaho kwamanwe ngo ntabwo ari byo ngo ni wowe se ariko rero nagushatse nga ahubwo ari n'igihe abwo ati mpa nimero ndebe ukumva ngo disuze ko nimero nyifitemo ko nuzi ko nakuboneye mu kiraka ngo ni wowe neza nabanaga ari perfect ariko mbura nimero shatse nimero yawe umbaza ngo uko nabaje na runaka ngo kambira ngo nta nimero nawe nati ngaho yimpe noneho ngo ngaho yimpe wayimuha agasanga irimo umuntu yanditseho ngo petit frere ariko akazi kagize gute batwikiriye ubuzima bwawe baravuga ngo if someone touches the star of someone he touched the life of such a person iyo umuntu akoze ku nyenyeri yawe
abayakoze ku buzima bwawe. Urumva ngo kuko ntari mbizi ko barayitwikiriye ubukwe ntibuhari, abantu ntibahari, abantu bakubika ibintu byarangiye batariho kanaka ko tutakibona. Icya kabiri, icya gatatu, urazi ko abarozi inyenyeri barayimura barayitransfera pe. Ubwo umuntu wa mbere ushobora kwica inyenyeri yawe cyangwa kuyiburizamo cyangwa kuyiba cyangwa kuyijyana n'umurozi. Ni umurozi niwe wa mbere akoresheje abantu bazima. Rega burya umurozi ntakoresha abarozi, umurozi akoresha abazima mwuzure. Ese umurozi mwahurira? Nizo zigushyira umurozi hafi aho. Ese ugira umurozi yava Ikibungo warakuzi, yava Igisenyi warakuzi, ariko hari undi muntu ukuzi ugomba gutanga amakuru yawe. Inyenyeri iba bakayitransfera, umugisha wawe ukimukira ku wundi muntu bikagutungura. Urumva neza? Kandi inyenyeri bashobora kuyihagarika. Ugakora ugashaka ugasara ukiruka ugahaguruka ukabata, ariko Mana gerene, Mana natanze icya 10, natanze amaturo naribohoye. Abanyabwenge bari kwa Herode yahagaze, ni Imana yihishe kugira ngo batica umwana. Aha none umbwira umuntu ukuntu bayihagarika rero sasa. Oya, ukuntu bayihagarika abarozi bafite uburenganzira. Icya mbere ni ukuba umuntu reka nkabanza nkagera ku bintu 10 cyangwa 6 mbonye akanya. Ni ukuri 6 urageze ku cya 5. Inyenyeri bayigira nka telekomande yo guhindura ubuzima bwawe. Dayimoni n'abarozi agiye kurangura, reka tuzamura ibiciro. Agiye gucuruza, reka arangure neza tuzamura ibiciro. Agiye baguhondera aho ngaho. Ikindi, inyenyeri aribwo buzima bw'umuntu bashobora kubuswitchinga off, bagafunga burundu ntizongere kwaka. N'inyenyeri barayihamba. Reka Yosefu nguriya Karosi araje tumwice, tureke kujya avuze bizasohora. Bageze gutari bubyibuka, ntibamushyize mu mwobo bikanga, bakamuhamba bikanga, kugira ngo bice ihene, bagafata ihene bagatamba igitambo kibi cy'ihene, ngo kugira ngo bereke se ko yapfuye, ngo isabonye ikanzu, ngo nta gushidikanya umwana wanjye yarapfuye, nzapfa nkimwibuka. Ahagiye kuyihamba, tuburize imyerekwa rye, tuburize nk'umushinga we, tukwite staka ntuze dicana yo tumurambike, tumutandukanye n'inshuti. Inyenyeri barayihamba nshuti. Hari abantu dukwiye gusengera, wa mugani kuri ya porogaramu wansabye kuyo tubohora ibintu byabo. Pen down, bakubita hasi bagafunga ibintu byose. So wanyumvise? Hanyumvise. Inyenyeri barayihamba, bagahamba diplome, bagahamba amashuri, bagahamba ubuzima, bagahamba ubukwe, bagahamba ibintu byose, bagahamba ubuzima, bagahamba icyerekezo. Uko twabonye ko inyenyeri ni nka representative, ihagarariye umuntu mu buzima, ko ntibamenye Yesu ureza, bamenye Yesu kuba inyenyeri yabo, ni inyenyeri y'abayoboye. Abapfumu ndaza kuvuga kanyuma. Ikindi cyumva kumenya, ni inyenyeri barayihindura, bahindura ubuzima, baguhindurira imibereho. Ibyo ndabisobanukiwe. Urabizi ko bibaho. Ni ukuri usaba Rasheli bakaguhareyo. Uzi ko usaba Rasheli bakaguhareyo? Ni ukuri. Uzi ko hari igihe bakumanura hasi, ariko bahinda inyenyeri, wari kujya hejuru, ubundi mu kazi buri gihe ntawe umanuka. Ahubwo agira gute? Haraho nabonye bava mu magaruka 40 bagutwaye inyenyeri, irahinduka bakayihindura, ugasanga nibyo kubona. Kandi ikindi cya kabiri, inyenyeri bayigusha hasi cyane, ushahaza ubuzima bwawe bukarambarara. Wari umumiliyoneri akaba umushomeri, wari mwiza akabura aho ubwiza bw'umukobwa bakamutera inda, akabura isoko, umuhungu agafungwa, barabyaye abantu ukabishyurira, ukabasanga hirya no hino baboshye, abandi bariwa barishwe n'urumogi. Noneho Satani agatwara inyenyeri z'abana ari kuzakugira akamaro mu busaza. Umunywa atabi n'umunywa urumogi n'umusinzi, ni iki bagukorera mu buzima bwawe? Ni iki cyago kiba kizima bakora? Bayikubise down, bakayita hasi.
inyenyeri y'ubuzima icyerekezo ugiye kugera bagakubita hasi n'ikarangira kandi ugasanga uye n'ikibazo rero. Hanyuma ikindi nakubwira nshaka kugira bivuga ngo inyenyeri nurashaka kuyikora mu buryo budasanzwe bakakurwanya ku muntu muzima. Wa mugabo twari tuzi nk'umusirimu n'umucyo ugasanga umuntu wize w'umugabo uzi ubwenge w'umunyembaraga ahindutse vagabo, ahindutse ikirarazero, ugasanga umuntu ubuzima bwe ntibushingiye ahantu hakwiriye gukorera Imana, ugasanga wa muntu ntumenye neza isura ye kuko inyenyeri ye bayitwaye. Nagira mbaze cya kibazo noneho. Umaze kumenya yuko inyenyeri yawe yatwawe. Ndabizi ko nagabanyije mikoro. Yego ndakumva. Umaze kumenya yuko inyenyeri yawe yatwaye nta kibazo. Umaze kubimenya. Ukurikiranye ubumwe bw'abera ministries, inyenyeri yawe ubusanze koko yaratwawe. Usanze hari n'ibimenyetso bikwereka ko yatwawe. Mushumi nihanganira udufashe. Ni gute noneho inyenyeri yawe twakongera ya transferwa ikagaruka cyangwa se mo kimwe niyo barayizimije ikongera ikaka hari ukwaka hari ukugaruka hari no kongera niba barayisimbuje ukayisubiza ugasubiza ibitari ibyawe ugafata ibyawe. Ngiye ikibazo navuga ngo niba hari ubonyemo ikibazo muri bibiri bimaze kuvuga hejuru bijyanye n'inyenyeri ukabona ko ibintu byamaze gutwarwa bitakibasha kwaka by'ukuri ufite ikibazo kandi ukeneye kubohoka no kukizwa no gukira abantu babi bagutwariye ibintu byawe mu buzima bwawe. Rero ushaka ubuzima bwawe buhinduka nuko wegera Imana kandi ugasenga ugashaka abantu bagufasha kugira ngo ubashe gutsinda urwo rugamba no kugarura iyo nyenyeri yawe. Ntabwo mvuga ibintu byinshi cyane. Cya kabiri no kwihana ibyaha. Cya gatatu no kumenya gutamba ibitambo byo kugarura inyenyeri yawe yose uko bagiye bayitwara. Aha rero bivuze ngo iki rero? Niba muri ibintu 10 mvuze n'ibindi ntavuze umaze kubyibona uko ntabwo nshaka kwita mfunga ikiganiro kano kanya. Icyambere uri buze kumenya ni ukubanza kumenya ngo yaratwawe. Setu yaratwawe, yarahinduwe, yaratwikiriye, barayijugunye, bayivanyeho, byaranyugo kubera ko abanyabwenge bongeye kubona inyenyeri irepresenta Yesu, igaragaza ko yobora Yesu, ngo bongera barishima kugira bageje imbere y'umwami noneho batamba bya bitama utamba batanga amaturo baranezerwa. So ruvuga ngo iyo nyenyeri imaze kuba yaribwe yaratwawe se yarajyanye ku yindi icyembere kituma ahubwo nibaza ngo icyambere gituma igenda niki? Cyambere no kuba baza amateka yawe, tariki wavutseho n'umunsi wavutseho n'ibyo ukora naho werekera. Ariyo mpamvu twatangiye ibiganiro bibanza ngo ntugatindane n'umuntu umuhigiye kuko iyi nyenyeri ya Samusoni ataza kwishyira mu biganza bya Delila ntabwo bari kumwogosha umusatsi, ntiyari no gupfa. Ariko uko yafashe inyenyeri ayijugunyira abantu kuko yari ari wenyine. Ariko wemera ko ngo yahamagaye abandi baramwogosha? Ntabwo ari Delila bamwogosha, ahubwo yahamagaye bamwogoshera ku bibero byaramusinziriza, aragumya aramwagaza undi yogosha katimikasa arangije. Kubera iki? Yafashe inyenyeri ye yitwa ngo ndi umunaziri, sinabujwe kunywa inzoga, ikizira nta nzoga nta no kogosha umusatsi, kandi ibanga ryanjye ntiriri ku birenge riri muri aya mapfunda rimwe. Afata inyenyeri ayijugunyira nde? Abantu bose bavuze ko bagiye kujya i Burayi ntaho bagiye. Abantu bose bavuze ko bagiye gushaka viza babwira abapagani, kumbe ugiye kubwira umuntu ugiye gutwara inyenyeri akanayivuma akayirangiza. Rero ni byiza ko tuba abanyebankomye kusenga Imana. Niba yaratwawe hamagara dusenge tuzerekana ibimenyetso byerekana batwe inyenyeri ukuntu ameze. Nakubwiye ibintu bike cyane impamvu nubona gutyo, ariko tuzakubwira ngo n'uwatwaye inyenyeri yameze gute. Uwa mbere ngo ni Samusoni, bamukase umutwe bamunogora amaso, bamaze kumunogora amaso apfana n'abantu bose. Ngira ngo urahumvise. Abantu barahinduriwe, abandi batwawe ibyabo, abandi bajyanye ibyabo. Ruvuga ngo hari inyenyeri runaka yazimye hahandi abandi bakurusha uburyo ibakagenda bagatwika inyenyeri ya diplome, inyenyeri y'akazi, inyenyeri y'abana bakazimya bakarangiza. Nzi ko nzanabisobanura kuko yabonye ko Satani hari umwana ugiye kuvuka uzagira akamaro. Bwa nkubwire mwana, nkubwire ikintu gikomeye. Abantu benshi hari igihe bibwira ngo bararwaye ariko batarwaye.
wasobanura neza ko nakumvise. Hari abantu benshi bibwira ko barwaye ariko batarwaye, ahubwo ari inyenyeri yajyamo. Niyo kwa muganga babona ibimenyetso by'indwara zawe, ariko bakari behind the spirit, hari umwuka mubi byihishe inyuma, ibyuma bikabona ko ufite umutima, bakabona ko ufite iki, bakabona ko ufite diabete, bakabona byose kuko ntaho babeshye byose ni biri muri wowe. Ariko wakwinjira mu mwuka ugasanga ni inyenyeri yatwawe, kuko iyo uryamye kwa muganga hari ibyo udakora ku buzima bwawe, kandi inyenyeri zimwe n'iz'abana bari kuzamukira kuzapfa zirazima. Hano n'ikindi gihe Satani abona ko inda uzabyara nzabyara nzabyara harimo umwana uzaka inyenyeri ikatumurikira tukagubwa neza. Hariyo mpamvu buriya sinanze kurwaye diabete, sinanze kurwaye kanseri, simbihakana urwaye n'umutima, simbihakana ufite na polisha, simbihakana, ariko please witonde, nyamara inyenyeri yawe yaragiye, amarwe yaratwawe. Nta yindi nzira twabasha kubisenyamo usibye gusenga no kubohoka, nkuko nashaka ko tuganira kuri aya magambo, ariko ngira ngo tuzavuga ko ibintu byakorwa tumaze kubomora ibintu byose. Urabyemera? Ndabyemeye cyane. Urakoze cyane. Nzababwira ibintu 10 bakwiye gukora, ndetse ko 10 bakwiye gukora kugira ngo babohoke icyo kintu. Nukuri hari igihe Satani abona akazi ugiye kubona kagiye kuzamura umuryango mugacika muri Karande, agahita ibinyenyeri bakakumanura, cyangwa akabona ko ugiye kubaka inzu, ati wowe bapfa bakodesha, reka mukure mu kazi. Kuko inyenyeri yawe isaba ibintu 6 bikomeye. Cyambere ko bazi tariki wavutseho, kuba bazi aho wavukiye, kuba bazi sonanyuko n'umuryango wawe, kuba bazi aho imbaraga zawe ziva, kuba bazi icyo ushaka kuzakora, ndetse kuba bazi n'abafatanya ibikorwa bawe. Bakaza inyenyeri, abagukunda bakakwanga. Ubu hari abantu bagira umwuka w'icyangiro, nubwo twavuze ngo haruza mu buzima rimwe yashaka agenda, ariko hari n'abagenda bose noneho. Ukagira telefone smartphone ukaba wamara iminsi 3 nta muntu uguhamagaye, ukajya bihamagarisha abantu, kuko muri abo bagiye harimo ufite akantu kazakugirira akamaro. Aho kubera ko inyenyeri bayitwikire bagahita batwikira n'izabandi za myaka yawe hari koco fuga cyane batagukubita. Nzu umuntu yagiraga ati akavana noneho kugira ngo atanagire n'uwo mu rugo wabo yenda ashobora kumamagara se agashyiramo muri ntuza muri silence, akagenda avuga noneho naje ndavuga si umuvura kuri telefone ariko reka mu disturbing, ndamwihamagazwa bona nimero iciyemo, ndebye bona nacyavuga ndamwegera neza ndamusuhuza, sorry Nshuti yanjye, ndebye ndongera amuhamagara, mbona noneho avuga ngo kumamagara turi kumwe, ndeba na kare naguhamagaye, mbona ahunze mu maso. Ngo sore kandi muri kumwe. Oya, nukuvuga ngo hari n'abandi bantu bambuye uko yabonye ngo muri 5 bazaza iruhande rwawe, inyenyeri yawe yaka. Kuko inyenyeri yazimye, ukeneye umunyamasengesho, ukeneye igitambo, ukeneye n'uwongera kuyatsa. Kuko ikiza cyose Imana idukorera kinyuza mu bantu, n'iki byose kituzaho kinyuza mu bantu. Yabonye ko mu nshuti rero hari igihe Satani agukura inshuti kuko arimo uzakugira akamaro muri ubwo buzima. Imana ibaha umukino batwaturekewe n'ibate cyangwa ikintu kimbaza ikibazo cyane. Naba ngiye kurengerera ahubwo kiri inama abantu bari badukurikiye. Ejo kuwa mbere ndashaka tugaragaza uwibwe ya inyenyeri n'uwayikwibye ukuntu avuga, nuko abatemza bivuga. Noneho ngiye kwinjira mu birere bishwanyaguza, bikubita, birandura, bivunagura, bisenya, byubika, bishwaratura, biharatura, bimanyagura, bipanika, bihonda hasi imbaraga z'abadayimoni. Twiteguye gutsetereza, kumanyagura, kuvunagura, kuvuma, gutwika, kurandura, kujugunya imigambi y'incakuri y'indyarya y'abadayimoni serwakira. Umva, tuzarambika, tuzahonda, tuzanomba, tuzacuca mu butware bwa Satani abantu inyenyeri zabo zake mu izina rya Yesu. Imana igumisha mu izina rya Yesu, amen. Ejo kuwa mbere ntubure gukuriya icyo kiganiro, kizamara iminsi 10 cyo gusobanura inyenyeri. Ndagushimiye.
nanasenze shalom shalom ntabwo nende shalom ndarikunda cyane